Hello, welcome back to my YouTube channel. I'm doing my vlog. This one is very cool. I'm going to do a vlog because I'm going to go shooting. No gukora aka video kwa se Valentine muramba barira mu rwanda mu kirere yaratubeshye yagize gute hari igihe umuntu abura umwanya bibaho no kuzi no kwesha telefone na ndukoresha kamera muraza no kuza kwihanganira sound kuko aba hari ibintu impande n'impande bigenda bivuga. So guys, ejo dufite Valentine rimeze neza, mategeza ko ndamubereke ntago muri mumubone by Valentine. So ndabereka gusa urugendo ibyo yanteguriye uko umunsi na nawe uteguye kujya nimeze freshere no kurana tugiye mu mutwe nabyikoreye ntago nigeze ngira icyo nikira kimwe nkora cyangwa njye muri salon nkora simple makeup kuko nezi ko njye muri piscine ntago nkeneye gukora makeup zihambaye mbara kanzu keza kari sexy k'umutuku ubundi ndangije ngira gute njya koga yaraza ko turi buhurire nyine turi bujye kogera ya ni nyarutarama ahantu heza hashyashya umuntu ufite umukunzi we ushaka gucilinga, trust me, aha ni ahantu watembereza umusheri wawe akishima cyane ku bantu bakunda nyine umuriro, you know, umuriro aba ari sawa cyane. So ndagenda njya koga, nta n'abantu benshi bari bahari, ndoga umaze koga. So sound ngiye kubona nyine yakoresha inshuti ye mvuna ati ngwino nkubwire hari akantu umuntu ampaye nkuzanira. Ndasohoka mva muri pool nigera ruguru ahita nungura n'indabyo n'iki nyine numva ndishimye, ndoga mu mazi, tuzigira evening chill ku muriro my Valentine's. The butterfly comes on my hand. You see this? Wow, look at this! Chilling. Byari ibintu byiza cyane. So sinzi rero mwe ukunze kunatse yanjye yagenze neza, numvaga rushaka kubasangiza uko umunsi wanjye wagenze n'ukuntu mugomba kwitegura no kwambara. Kwambara biterwa n'uko n'ahantu ugiye n'ubundi bikanaterwa n'abantu muri kumwe na date mwateguye. So guys, happy Valentine's Day. Nizere ko se Valentine yageze neza, munsangize mwebwe byagenze gute. Mwara celebrate, ntabwo mwaserebriye, none se mwabyenje gute, mwarabatekeye abagabo, mwabasosiye neza, mwakoze iki? Njyewe bankoreye ntawe nakoreye uyu munsi se Valentine. So guys, usinibukira ubona ko ntabwo ndukora makeup muri iyi minsi, ndashaka kubasangiza ikintu nkoresha abonye amavuta nisiga uruhu rwanjye rukamera neza, ndashaka kuzaya bereka. So guys, thank you so much for supporting me. Mukoze mukomeze, mukore like, mukore subscribe. Kirere mbabazi we abafite ibyiza byinshi cyane. Ubundi babwire ngo ciao ciao.